imyaka ibaye 25 inirake itanga uburezi kuri bose. Hashize kandi imyaka isaga 12 ishami rya inirake riherereye mu karere ka Nyanza naryo ribayeho. Inirake campus ya Nyanza iherereye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana, kagari ka Kibinja ku muhanda Huye Kigali neza ahazwi ku izina ryo kubigega by'umwami Rudahigwa. Abiga muri kaminuza ya Inirake ishami rya Nyanza barashima ubumenyi bahakura ndetse n'imibereho yabo muri campus. Hano muri campus ubuzima ni bwiza cyane kuko twaboneye byinshi birenze ibyo twatekerezaga. Inirake is a land of dreams. Inirake ni kaminuza nziza, ni kaminuza ha amahirwe buri muntu wese. Nahisemo kwiza muri Inirake. Mu by'ukuri Inirake ni campus nziza buri wese akifuza kwigamo, haba hano I Nyanza, I Kigali ndetse n'i Rwamagana. Abarimu ba hano n'abarimu bari ku rwego rushimishije ku buryo baguha ubumenyi buhagije bwawe bwakugira aho bukugeza. Mu mibereho isanzwe yaba imirire, amasuku, byose bimeze neza, ariko n'amasomo yawe bikagendana. Nta munyeshuri umune bwakwiga ahangaha. Hano barakora kandi umusaruro ukaboneka. Ibigwi bya Inirake campus ya Nyanza byamenyekanye no hanze y'u Rwanda kuko kuri ubu ifite abanyeshuri basaga ijana baturuka mu bihugu byo muri Afurika bitandukanye. Agnes ni umwe mu banyeshuri b'abanyamahanga biga muri Inirake campus ya Nyanza, akaba avuga uko yasanze Inirake muri rusange. Mu by'ukuri Inirake ntabwo ari ikigo gitanga serivisi y'uburezi gusa, inazwiho kwita ku banyeshuri. Bafite amacumbi, bafite restaurant, bafite buri kimwe umunyeshuri aba akeneye mu buzima bwe bw'ishuri. Muri iyi kaminuza nahagiriye ibihe byiza kuko hirya y'amasomo nize byinshi birimo imibereho no kubana n'abandi ndetse n'indangagaciro zitandukanye. Inirake itanga ubumenyi, ubupfura ndetse no kubaha Imana. Ngira ngo murabizi ko Inirake ari Université y'abalayiki b'Abadivantiste. Batwigisha rero kubaha Imana no kuyishyira imbere mu byo dukora byose. Ibihe byanjye hano muri Inirake byabaye byiza cyane. Si amasomo gusa atangirwa muri campus ya Nyanza kuko hari n'ibindi bikorwa bitandukanye bihakorerwa, harimo ubworozi bw'inka zikamirwa abanyeshuri, ubuhinzi bw'urutoki, ibishyimbo ndetse na soya, byose bigaburirwa abanyeshuri bacumbitse mu kigo. Mu rwego kandi rwo kubungabunga ibidukikije banakoresha ikoranabuhanga rya biyogaze mu guteka. Ikindi kandi nuko hari na sare nziza yubatse muri Inirake campus ya Nyanza yakira ibirori bitandukanye, inama n'ibindi. Abitabiriye ibyo birori bateganyirijwe aho gufatira amafunguro ndetse n'aho bacumbika biramutse bibaye ngombwa. Aho muri ibi byumba bararamo usangamo ibikoresho byose nkenerwa, harimo matera nziza nini, garde-robe, dushe na toilette ndetse n'ibindi byangombwa nkenerwa bya buri munsi. Umuhuzabikorwa wa Inirake campus ya Nyanza Dr. Denise Mukandori hari ubutumwa atanga ku muntu uwo ari we wese ushaka kugana kaminuza ya Inirake. Ku munyeshuri wifuza kwiga muri Inirake cyangwa se umubyeyi wifuza kohereza umwana we muri Inirake, namubwira ko mu by'ukuri kwiga muri Inirake ari amahitamo meza y'abakozi. Muri filosofi yacu cyangwa se moto yacu nk'uko muyizi ni knowledge and wisdom. Ibyo rero bivuze ikintu kigari cyane. Ni ubumenyi, nibyo turabutanga, n'izindi kaminuza zishobora kubutanga, ariko umwihariko wacu ubwo bumenyi dutanga ntibusigana n'ubupfura. Ni ibintu bigenda byomatanye. Icyo kintu rero tukitaho cyane nka kaminuza muri rusange. Niyo mpamvu uzumva ko dufite ibihe byo gusenga, cyumweru cyo gusenga, aho ngaho tuba tubahageraho, aho ngaho mu bijyanye n'ubupfura. Burya kandi tugira n'ibihe bitandukanye by'ibiganiro. Ibyo biganiro inshuro nyinshi tubyitira ngo ni extra curricular, biza byunganira bwa bumenyi bwo mu ishuri. Ni ibintu rero duha uruhare rwabyo nka kaminuza kugira ngo ya kote knowledge izamuke, ariko ntisigane na ya kote ya wisdom, kuko burya iyo tuvuze ubupfura cyangwa se wisdom ntago tubibona mu bitabo, tubikura hanze, tubikura muri za experience z'abandi, tubikura muri bwa butumwa bwiza. Ibyo byose rero biraza bikagira umuntu twifuza kurema.
umunyeshuri rero wize muri NIRAC asohoka uko tubyifuza rwose yujuje izo mpande zose ku buryo n'umubyeyi yanyurwa rwose n'uwo munyeshuri uvuye. Hari byinshi wifuza kumenya kuri NIRAC, wahamagara kuri 0782 68 35 63 cyangwa 0782 88 73 82 ndetse ushobora no gusura website ya kaminuza ariyo www.nirac.ac.rw.